Banyarwandakazi, inshuti mukunda u Rwanda rwa twese, ndabasuhuje mugira amahoro n'imigisha by'Uwiteka. Uyu munsi tugiye kuganira ku kiganiro cyitwa FPR yateguye jenoside yakorewe abatutsi, irayitangiza, irayikongeza, none irimo guhumbahumba abayirokotse, ikomeje umugambi wo kurimbura abatutsi babaga mu Rwanda. Iyi niyo ngingo tuganiraho. Turayiganiraho tugaragaza ibimenyetso. Turagaragaza ku byo tuganira byose, turashingira ku bimenyetso kuko twe nta mpamvu n'imwe yo guhimbira uwo ari we wese mu Banyarwanda ngo tumuhimbire icyaha cyangwa tumuhimbire ikosa. Tuzashingira ku bimenyetso. Hanyuma nk'uko mubibona, iyi ngingo ifite ibice byinshi kandi ni ndende ku buryo tutayiganira mu kiganiro kimwe gusa. Bityo tuzaganira muri iki kiganiro, tuzaganiramo ibice, tuzagicamo ibice, hanyuma tuganire ku bice bigera kuri 7. Igice cya mbere tuzaganiramo ni igice kivuga intangiriro. Mu ntangiriro tuzavuga gusa ku butumwa bwo kwibuka ku nshuro ya 20, aho RPRK yatanze ubutumwa ibuha Abanyarwanda. Ubwo nibwo butumwa tuzaherera hamwe, hanyuma turebe icyo tuzabivugaho. Igice cya kabiri tuzaganira ku impamvu tuzagaragaza ko impamvu leta ya Habyarimana atari yo yateguye jenoside. Igice cya gatatu tuzaganira uko FPR yateguye jenoside n'impamvu n'inyungu yari bifitemo. Igice cya kane tuzaganira uko FPR yatangije jenoside ikanabuza amahanga gutabara. Igice cya gatanu tuzaganira uko FPR yakongeje jenoside ngo igwemo benshi bashoboka mu batutsi barimo bicwa icyo gihe. Igice cya gatandatu tuzaganira uko FPR igenda irimbura abatutsi babaga mu gihugu igihe cyose bamaze kuyimenya. Igice cya karindwi tuzaganira twibaza uko Abanyarwanda twese twari dukwiriye kwitwara, bityo tugaragaza uko twari dukwiriye gushyira hamwe mu kuyirwanya, kuko bigaragara ko ari ishyano ryagwiriye Abanyarwanda twese. Nk'uko dusanzwe tubibakangurira, ubutumwa, ibiganiro, ibyo tuganira byose mu bisangiza abandi. Ariko nanone ntimwibagirwe gukora subscribe kugira ngo ejo hatagira ikiganiro cyangwa amakuru abacika aturutse kuri TDM twese. Hanyuma mushobora no gukenera kugira icyo mutubwira, yaba amakuru, yaba ibitekerezo, yaba inyunganizi, cyangwa se bwabo buhamya. Mushobora rero kutwandikira kuri iriya email twese tdm@gmail.com, cyangwa se mukatwandikira ubutumwa bwa WhatsApp kuri iriya nimero mubona. Twese rero tugomba kwifatanya kugira ngo duhangane ni kibi FPR yateje u Rwanda. Reka dutangire ku kiganiro cya mbere. Ikiganiro cya mbere nk'uko twavuze ko ari intangiriro. Muri iyo ntangiriro tukaganira ku butumwa bwo kwibuka ku nshuro ya 20 RPRK ni ishyaka ry'inyabutatu cyangwa se ishyirahamwe ry'inyabutatu riharanira ubutegetsi, kugarura ubutegetsi bwa cyama ariko bugendera ku itegeko nshinga. Iri shyaka cyangwa se rishyirahamwe mu mwaka wa 2014, ubwo twibukaga ku nshuro ya 20 jenoside yakorewe abatutsi, aba bakubiye mu nyabutatu bahisemo gutanga ubutumwa babugenera Abanyarwanda bose. Iyi ariko RPRK ikubiyemo abantu bari cyangwa se bahoze ari inkoramutima za FPR, cyangwa se abantu bahoze ari abarwanyi muri FPR, cyangwa se abantu bahoze bafite ijambo rikomeye muri FPR. Ni ukuvuga ngo ni abantu bazi neza FPR, bazi neza umuyobozi wabo Kagame, bazi uburyo bwose FPR n'ibyo yakoze, ku buryo amakuru batanga tutapfa kuyajugunya. Muri iki kiganiro turarebera hamwe ubwo butumwa babushize mu bice 5.
igice cya mbere bavugaga uko Paul Kagame yohereje inkotanyi kurimbura abatutsi zinyuze mu nterahamwe. Igice cya kabiri bavugaga uko gahunda yo guhandura indege cyangwa se guhandura indege ya Perezida Habyarimana byahise biba imbarutso ya jenoside. Mu gice cya gatatu baravugira bati bamwe mu basirikare ba FPR Perezida Kagame Paul yabohereje gucengera no gufatanya n'interahamwe mu gikorwa cyo kurimbura abatutsi. Mu gice cya kane baragira bati isomo rikomeye urubyiruko rusanga mu mateka y'ubuzima bwa Paul Kagame, aho bagaragaza ko imyitwarire n'imigenzereze n'imikorere ya Paul Kagame nuko urubyiruko rwakagombye kumufata nuko rwakagombye kumumenya, kubera kuko babwira urubyiruko imyitwarire ya Paul Kagame nk'abamuzi kuva kera. Mu gice cya gatanu baragira bati Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye ntibaryojwe uruhare rwabo mu bwicanyi ndengakamere. Reka rero turebe ubutumwa muri rusange. Icyo dukora ntabwo tugira icyo tubuvugaho, twebwe turabusoma uko babutanze, nawe ubwumva uko babutanze, nyuma turabuze kureba icyo dukwiye kubukoraho, hanyuma bizadufasha kwinjira mu biganiro byacu bizakurikira, ubwo tuzaba tugaragaza uko FPR tushingiye ku bimenyetso, uko tuzaba tugaragaza uko FPR yateguye jenoside ikayitangiza ikayikongeza n'ubu ikaba ikiyikomeje. Igice cya mbere, Paul Kagame yohereje inkotanyi kurimbura abatutsi zinyuze mu nterahamwe. Baragira bati banyarwandakazi baba bari imbere mu gihugu cyangwa bari hanze y'igihugu, ku mpamvu zitandukanye muri iyi minsi y'icyunamo, ihuriro riharanira igeragezwa ry'ubwami bugendera ku itegeko nshinga mu Rwanda ari ryo inyabutatu Rwanda Protocol to Return the Kingdom, ryifatanyije n'abatutsi, abahutu n'abatwa babuze ababo, ryifatanyije kandi n'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi itangijwe na Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye mu mwaka w'1994. Ihuriro ry'inyabutatu Rwanda's Protocol to Return the Kingdom riboneyeho gusaba abanyarwanda bose gufatana mu mugongo bakamagana ku mugaragaro ibinyoma n'agashinyaguro bya Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye bakomeje gukorera abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi n'abarokotse ubwicanyi ndengakamere ingabo za FPR zakoreye abahutu hagati y'umwaka w'1990 n'umwaka w'1994 ku mabwiriza bwite ya Perezida Paul Kagame bazira gusa ko ari abahutu. Ihuriro ry'inyabutatu Rwanda's Protocol to Return the Kingdom rifite ubuhamya buhagije bwerekana ko Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye batigeze bahagarika jenoside nk'uko bahora babibeshya urubyiruko n'amahanga. Niyo mpamvu ihuriro ryafashe umugambi mugari wo gufasha abanyarwanda kumenya ukuri. Ukuri ntigushya kandi ntigupfa, kugomba kujya ahagaragara, nta ugomba guhishira ikibi. Ihuriro ry'inyabutatu Rwanda's Protocol to Return the Kingdom ntiryemera ko Paul Kagame n'agatsiko ke bahagaritse jenoside, ntiryemera ko barokoye abatutsi bacitse ku icumu. Impamvu ihuriro ritabyemera ni izi zikurikira. Impamvu ya mbere, inzego z'ubutasi zahaye Perezida Paul Kagame amakuru ahagije yamubuzaga kwica amasezerano ya Arusha, kuko ayo masezerano yonyine niyo abatutsi bari imbere mu gihugu bari batezeho amakiriro. Izo nzego zihanangirije Paul Kagame zimubwira ko intambara yose FPR yashoza yazarangira nta mututsi n'umwe uri mu gihugu, FPR yazasanga akiri muzima. Perezida Paul Kagame ibyo yabirenzeho, yica amasezerano ya Arusha ubwo yahanuraga indege ya Perezida Habyarimana Juvenal agamije kwifatira ubutegetsi atabusangiye n'andi mashyaka nk'uko byari biteganyijwe mu masezerano ya Arusha. Iyo niyo mpamvu batanga yerekana ko ari watangije jenoside. Igice cya kabiri, guhanura indege ya Perezida Juvenal Habyarimana byahise biba imbarutso ya jenoside. Amaze guhanura indege ya Perezida Juvenal Habyarimana,
nyuma y'iminsi ine abatutsi barimo gutemwa n'interahamwe nibwo perezida Paul Kagame yahaye amabwiriza ingabo za FPR inkotanyi zitwaga RPA ko zigomba kwigarurira uduce twose tw'u Rwanda twari mu maboko y'ingabo za perezida Habyarimana zitwaga FAR. Nta mabwiriza yo gutabara abatutsi bicwaga n'interahamwe Paul Kagame yigeze aha ingabo za FPR, ahubwo yatanze amabwiriza yo kurasira ku karubanda abasirikare bose batandukiraga inshingano yo guhangana n'abasirikare ba Habyarimana bakajya gutabara abatutsi barimo gutemagurwa n'interahamwe, hagamijwe gutanga isomo ku bandi basirikare bose bari bafite icyo gitekerezo cyo gutabara abatutsi bicwaga. Urugero dutanga ni bamwe mu basirikare b'inkotanyi bishwe bazira igikorwa cy'ubutwari bari bihaye cyo gutabara abatutsi bicwaga n'interahamwe. Bamwe muri ayo mazina naba bakurikira: Private Muzungu Karake, mwene Karake wakomokaga i Nyanza mu mujyi, yabaga muri batayo yitwaga Shariri, yarasiwe i Butaro mu Ruhengeri. Private Masumbuku yabaga muri batayo yitwaga Shariri, yarasiwe nawe i Butaro mu Ruhengeri. Kaporari Oscar wabaga muri Sikibe, yabaga i Rubaya, yarasiwe i Kanombe. Liyetona Serushago yiciwe mu Ruhengeri akubiswa gafuni azira gutabara abatutsi, yabaga muri batayo ya 7. Suriyetona Ngurumbe yiciwe mu Ruhengeri akubiswa gafuni azira gutabara abatutsi bicwaga n'interahamwe, yabaga muri batayo ya 5. Private Twagirayezu Eric wabaga muri batayo ya 7, yarasiwe Gikondo ku Karambo azira gutabara abatutsi bicwaga n'interahamwe. Private Murwanashyaka Eric wabaga muri batayo ya 11, yarasiwe i Buringa kuri centre yitwaga Kabada azira gutabara abatutsi bicwaga n'interahamwe. Matoto wabaga muri batayo ya 11, mwene Elias w'Iburinga, yarasiwe iwabi Buringa azira ko yatabaye abatutsi bicwaga n'interahamwe. Private Kabukuri Jean Bosco wabaga muri batayo ya 157, yarasiwe Ibirenga ho muri Kibungo azira gusa ko yatabaye abatutsi bicwaga n'interahamwe. Private Kagira Ildefonse wabaga muri batayo ya mbere, yarasiwe Igisaka ho muri Kibungo azira ko yatabaye abatutsi bicwaga n'interahamwe. Abo bose Perezida Kagame yabishe abazize ubutwari bwo gutabara abatutsi bicwaga n'interahamwe. Tuzahora tubibuka nk'intwari z'u Rwanda. Usibye abasirikare benshi baraswe ku mabwiriza ya Perezida Paul Kagame, hari n'abandi benshi bafunzwe, bamwe muri abo bagwa mu munyururu bazira ko batabaye abatutsi bicwaga n'interahamwe. Dore ingero z'abasirikare bafunzwe kubera gutabara abatutsi bicwaga muri jenoside: Private Gatera wabaga muri batayo ya 59, wafungiwe muri military police igihe cy'imyaka irenga 4 azira gusa ko yatabaye abatutsi bicwaga n'interahamwe ahitwa Runda yo muri Gitarama. Kaporari Ntabanganimana Fabien wabaga muri batayo ya 101, yafunzwe igihe kirekire azira gusa ko yatabaye abatutsi bicwaga n'interahamwe i Murama ho muri Gitarama. Private Ntisinzira Matayo wabaga muri batayo ya mbere, yafunzwe imyaka irenga 6 azira gusa ko yatabaye abatutsi bicwaga n'interahamwe Igihara ho muri Gitarama. Sergeant Majoro Nyamwasa Alexis wabaga muri batayo ya 5, yafunzwe igihe kirenga imyaka 5 azira gutabara abatutsi bicwaga n'interahamwe Murambi mu cyahoze ari Byumba. Private Dusingizimana Posiyani wabaga muri batayo ya 9, yafunzwe imyaka irenga 7 azira gutabara abatutsi bicwaga n'interahamwe i Bugarama ho muri Cyangugu. Kaporari Rwamagana wabaga muri kampani yarasaga imbunda nini ya batayo ya 59, yafunzwe imyaka irenga 6 azira kuba yaratabaye abatutsi bicwaga n'interahamwe Isake ho muri Kibungo. Serja Butera Geoffrey wabaga muri batayo ya 19, akaba yari yungirije wari ukuriye urwego rw'iperereza muri iyo batayo ya 19, yafunzwe imyaka irenga 4 azira gusa ko yatabaye abatutsi bicwaga n'interahamwe i Rutaro ho muri Byumba.
urutonde ni rurerure rw'abasirikare bishwe cyangwa bafunzwe na Perezida Paul Kagame abaziza gusa ko batandukiriye ku nshingano yari yabahaye yo kwigarurira uduce tw'igihugu bakajya gutabara abatutsi bicwaga nta burenganzira yigeze abibahera. Birababaje kandi biteye agahinda kubona Perezida Paul Kagame ahora abeshya urubyiruko n'amahanga ko ari we warokoye abatutsi bacitse ku icumu rya jenoside, mu gihe bizwi neza ndetse byanatanzweho ubuhamya n'abasirikare benshi ko ubwe yohereje ingabo zimwe zari mu zamurindaga gucengera mu mutwe w'interahamwe zikajya no ku mabariyeri hagamijwe kugira ngo abatutsi bari imbere mu gihugu bicwe ari benshi cyane. Bamwe mu basirikare ba FPR, tugiye mu gice cya gatatu, bamwe mu basirikare ba FPR Perezida Paul Kagame yohereje gucengera no gufatanya n'interahamwe mu gikorwa cyo kurimbura abatutsi n'aba bakurikira: Lieutenant Serwada yoherejwe aturuka mu basirikare barindaga Perezida Paul Kagame, High Command Protection Unit. Caporal Kiyago wabaga muri batayo ya 101 y'ijana na rimwe. Kiyago uyu niwe wivuganye Ndasingwa Randward, umugore we n'abana be babo bose. Ndasingwa Randward yari musaza wa mushiki wabo Louise usigaye ari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga muri leta ya Paul Kagame. Aha ndabibutsa ko ubutumwa bwatanzwe mu mwaka wa 2014 aho twibukaga ku nshuro ya 20 jenoside yakorewe abatutsi. Icyo gihe Minisitiri Louise Mushikiwabo akaba ari we icyo gihe Louise Mushikiwabo akaba yari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga mu Rwanda. Niyo mpamvu bavuga bati Minisitiri Louise Mushikiwabo usigaye ari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga muri leta ya Paul Kagame. Nuko ibi byanditswe mu mwaka wa 2014. Dukomeze ku liste y'abantu boherejwe gucengera mu ntera hamwe no kujya ku mabariyeri kugira ngo barimbure abatutsi benshi bashoboka: Serija Kinyata Emmanuel wabaga muri batayo yitwaga Arufa. Lieutenant Kayinamura wabaga mu basirikare barindaga Perezida Paul Kagame, High Command Protection Unit. Serija Butera wabaga mu basirikare barindaga Kagame, High Command Protection Unit. Serija Major Sarongo Murefu wabaga muri batayo yitwaga Shariri. Lieutenant Kaziyake wabaga muri batayo yitwaga Arufa. Caporal Ale wabaga muri batayo ya 9. Serija Stanislas wabaga muri batayo yitwaga Delita. Caporal Karugaba Emmanuel wabaga muri batayo yitwaga Shariri. Igice cya kane dore isomo rikomeye urubyiruko rusanga mu mateka y'ubuzima bwa Perezida Paul Kagame. Kugira ngo umuntu runaka agere ku isomo rya mbere bavanamo, ni ukuvuga barerekana uko imiterere ya Paul Kagame. Imiterere ya Paul Kagame nuko kugira ngo umuntu runaka agere ku cyo ashaka nta cyaha na kimwe agomba gutinya. Abamutambamiye arabica ngo bamuvire mu nzira. Kuroga, kwiba, kwica, kubeshya, kuvangura amoko, gutanga ruswa, gushora urubyiruko mu buraya n'andi marorerwa nk'ayo menshi niyo Paul Kagame yagiye akoresha kugira ngo azamuke mu ntera. Amarorerwa nk'ayo arayakunda kuko kugeza ubu yaramuhiriye, yatumye aba umukuru w'igihugu. Yarekate kandi yaramukijije, akaba kandi ari yakoresha kugira ngo agundire ubutegetsi. Abibwira ko azihana akareka kwica nibakure y'amaso. Azakomeza kwica kugeza apfuye cyangwa agiye mu buroko. Iyo amaze gukora amarorerwa ahita asibanganya ibimenyetso byose yibwira ko ukuri kutazigera kumenyekana. Nyamara hari abanyarwanda b'intwari bahara amagara yabo bakanga gukomeza kumuhishira, bakabwira umuhisi n'umugenza akari murori. Ikindi Paul Kagame agomba kumenya nuko nubwo yishe intwari Fred Rwigema, ibitekerezo bya Fred Rwigema byo gutuma abanyarwanda bose basabana ntibyapfuye. Ese ubu abana b'u Rwanda bemera ibitekerezo bya Fred Rwigema byo gusaranganya ubutegetsi bashyigikiye ko hakwiye umubano mwiza mu bantu, Paul Kagame arabona amaherezo y'abantu nk'abo ari ayahe? Arabica, abandi nk'abo bagahita bavuka. Mu mutwe we
yishe Fred Rwigema na Juvenal Habyarimana azi ko byose birangiye, none intambara iracyakomeza, ahubwo wagira ngo nibwo igitangira, nubwo hashize imyaka 20 adasiba kumena amaraso. Abanyarwanda barifuza kuba mu gihugu kigendera ku mategeko bishyiriyeho. Paul Kagame akabafata nk'abanzi be agomba kumarira ku icumu kugeza igihe bemeye kumureka akababera ikigirwamana. Nguko uko ibintu biteye. Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye bakomeje guhiga bukware, gufunga no kwica buri wese bazi neza ko ashobora kuvuga amorererwa bakoze. Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye bakomeje gufataho abanyarwanda ubugwate, babayoboresha iterabwoba kugira ngo hatazagira utinyuka gushyira ku karubanda ibyaha ndengakamere bakoreye abenegihugu. Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye barwanya icyatuma ingoma zihindura imirishyo, kuko badashidikanya ko bahita babazwa ibikorwa bya bunyamaswa bakoreye abatutsi, abahutu n'abatwa. Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye banze kwicara ku meza amwe n'abatavuga rumwe na leta bayoboye, kubera gutinya ko muri ibyo biganiro havugirwa amakari murori ku byaha bashinjwa bakoreye imbaga nyarwanda. Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye ntibakozwa demokarasi isesuye, ntibakozwa uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ntibakozwa ubwisanzure bw'itangazamakuru ryigenga ritabogeza, ndetse ntibashaka kubutaka bw'u Rwanda ubutabera bwigenga n'amatora adafifitse. Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye batangiye gukora ibikorwa by'iterabwoba haba mu Rwanda imbere no mu bindi bihugu byo ku isi, bica, baroga, bagambanira batavuga rumwe na leta yabo, cyane cyane abahoze bakorana na FPR bazi neza amarorerwa Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye bakoze. Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye bakenesheje umuturage rwimbi kubera gusesagura umutungo w'igihugu, batanga za ruswa mu binyamakuru biri hirya no hino ku isi kugira ngo bikomeze guhishira amarorerwa bakoreye abanyarwanda n'abaturage bo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye bakomeje gutanga ruswa ku bantu batandukanye bavuga ari kijyana mu bihugu by'amahanga kugira ngo babafashe gucengeza ikinyoma cyabo ahantu hose. Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye bakomeje gusesagura amafaranga atagira ingano mu kugura uburozi bwo kwica no kwishyura ababafasha kwica, abaharanira ko ikinyoma kidakomeza guhabwa intebe mu Rwanda, nyamara abaturage barira yo kwarika kubera ubukene n'inzara, nyamara abanyeshuri badafite amafaranga ya buruse. Banyarwandakazi, imyaka 20 yashize Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye baranze gusaba imbabazi umupfakazi wa Perezida Juvenal Habyarimana kubera urupfu bishe umugabo we, kuko bazi neza ko icyo gikorwa kigayitse ari cyo cyabaye intandaro yo koreka u Rwanda, mbese nicyo cyabaye guca akagozi ko gutangiza jenoside yo muri 1994. Imyaka 20 irashize Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye batarasaba imbabazi abanyarwanda kubera ubwicanyi ndengakamere bakoreye abahutu hagati y'umwaka 1990 n'umwaka 1994, babaziza gusa kwa ari abahutu. Dore ingero z'ubwicanyi Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye bakoreye abahutu. Abahutu benshi bahamagajwe mu nama ku kibuga cy'umupira cyangwa se kuri stade ya Byumba, bishwe harimo impinja, abakecuru n'abagore bicishijwe amasasu n'udufuni. Abahutu benshi bahamagajwe mu nama Mukarange muri Byumba baraswa urufaya rw'amasasu, bajombwa inkota, abandi bakubitwa udufuni bazira gusa ko ari abahutu. Abahutu benshi bahamagajwe mu nama Igishuro ho muri Byumba bicishwe udufuni n'inkota bazira gusa ko ari abahutu. Abahutu benshi biganjemo abana, abagore, abasaza n'abakecuru bahamagajwe mu nama ku Ruhuha ho mu Bugesera, mu cyumba cya komine no mu bigo by'amashuri, bicwa hakoreshejwe urufaya rw'amasasu n'udufuni bazira gusa ko ari abahutu. Abahutu benshi b'ingeri zose, baba abasore, inkumi, abasaza, abakecuru, abagore batwite,
bahamagajwe mu nama kuri za Risonga ya Butare bicishwa urufa rw'amasasu n'udufuni bazira gusa ko ari abahutu. Abahutu benshi bahamagajwe mu nama kuri komine Runda yo muri Gitarama bicishwa udufuni n'amasasu bazira gusa ko ari abahutu. Abahutu benshi bahamagajwe mu nama Ikamarashavu ho muri Kibungo bose bicishwa udufuni n'amasasu hatarobanuwe impinja abasaza n'abakecuru bazira gusa ko ari abahutu. Abahutu benshi bahamagajwe mu nama Rwamanyoni ho muri Kibungo bicishwa udufuni n'amasasu bazira gusa ko ari abahutu. Abahutu benshi bahamagajwe mu nama kuri foyer ya Kavumu Kinyanza bicishwa udufuni n'amasasu bazira gusa ko ari abahutu. Abahutu n'abatutsi benshi biciwe mu isoko rya Cyanzarwe muri Gisenyi bicishijwe udufuni n'amasasu n'imishyo. Mu gihe babaga bagiye gutangira kwica abahutu, hari abantu bamanikaga amaboko bavuga ko bo atari abahutu ko ari abatutsi, basaba ko babavana mu bo bagiye kwica. Icyakorwaga ni ukwica batangiriye kuri abo babaga bavuze ko ari abatutsi kandi koko babaga ari abatutsi. Umututsi utaramanikaga amaboko ari kumwe n'abahutu bagiye kwicwa nawe yicwaga hamwe n'abo bahutu nk'uko byagenze igakurazo igihe bicaga akana k'agatutsi kitwa Sheja kari kicaye ku kibero cy'umwe mu bihaye Imana bishwe nta kurobanura amoko. Igice cya 5. Imyaka 20 irashize Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye batararyojwe uruhare rwabo mu bwicanyi ndengakamere bwakorewe abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu. Ubwicanyi bwahitanye abahutu mu Rwanda guhera muri 1990 kugeza muri 1994. Ubwicanyi bwakorewe abahutu ikibeho n'ubwicanyi bwibasiye abahutu muri Kongo hagati ya 1996 n'ibihumbi 2000 hagati ya 1996 n'ibihumbi 2003 bivugwa ko bushobora kwitwa jenoside yakorewe abahutu bigenzuwe n'inkiko zibifitiye ububasha nk'uko bivugwa muri mapping report yateguwe n'impuguke z'umuryango w'abibumbye. Imyaka 20 irashize Perezida Paul Kagame n'agatsiko ke batararyozwa uruhare rungana n'urw'intera hamwe bagize muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Roho z'abo bantu batabarika Paul Kagame yishe ziratakambira Imana ubudahwema kugira ngo isi izamenye ukuri kw'icyo bazize. Banyarwandakazi, mu gihe twibuka ku nshuro ya 20 abacu bose bishwe muri jenoside yo muri 1994, tugomba guhora twibuka abasirikare barashwe bakicwa ku mabwiriza ya Perezida Paul Kagame n'agatsiko ke bazira gusa ko bagiye gutabara abatutsi bicwaga n'intera hamwe. Kubera amarorerwa yakozwe na Perezida Paul Kagame n'agatsiko ke tumaze kubasobanurira haraguru, ihuriro ry'inyabutatu Rwanda's Protocol to Return the Kingdom ryongeye gusaba Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye ibi bikurikira: kwemera gushikirana n'amashyaka yose atavuga rumwe na leta nta uhejwe nta nugize icyo ashinjwa, kubera ko Perezida Paul Kagame n'agatsiko k'ibyegera bye nabo atarabere, nyuma ubutabera bwigenga bukazakora akazi kabwo. Kurekura imfungwa za politiki. Nta munyarwanda ugomba guhohoterwa azira ibitekerezo bye mu rwego rwa politiki. Kubwiza abatutsi n'abahutu ukuri ku bwicanyi ndengakamere bakorewe na jenoside no kubisabira imbabazi. Guhagarika gahunda ya Ndi Umunyarwanda igamije guhembera no kubiba inzigo hagati y'abana b'u Rwanda, kuko niba iriya gahunda itavuyeho bishobora kuzabyara indi jenoside mu Rwanda. Mwibuke ko Paul Kagame yivugiye ko yasanze Kigali yuzuye intumbi n'umunuko, akungamo ngo ntibizamunanira kuzayisiga uko yayisanze. Guhagarika kubeshya abanyarwanda. Ikindi basaba Perezida Paul Kagame nuko guhagarika kubeshya abanyarwanda n'amahanga ko ngo FPR Inkotanyi yahagaritse jenoside kandi ikarokora abatutsi bacitse ku icumu rya jenoside. Ikindi ni ukubwira abanyarwanda ko nta mutwe w'ingabo Paul Kagame yigeze ashyiraho wihariye wo gutabara abatutsi bicwaga, ahubwo yacengeje mu ntera hamwe bamwe mu bamurindaga agamije kuzitiza umurindi kugira ngo yigarurire ubutegetsi. Perezida Paul Kagame mu bwirasi bwe yarivugiye ngo
abacitse ku icumu bazashingura agahinda kabo mu kabati, ngo akazi ke kari ako kurwana, ntiyari Croix Rouge. akongera akishongora ngo intambara niko zigenda, hagombaga kubaho ibitambo kugira ngo intsinzi iboneke. Twababwiye kandi ko bamwe abana benshi baturukaga i Burundi, mu Rwanda no muri Kongo Kinshasa baje mu nkotanyi, bakubitwaga udufuni kubera ishyari gusa. Paul Kagame yatonetse umwe mu babyeyi wari umubajije ibyerekeranye n'urupfu rw'abana be bari mu nkotanyi, amusubizanya ubwirasi n'agashinyaguro ngo icyo washakaga si igihugu ntiwakibonye. Nyamara nk'uko ihuriro ry'inyabutatu Rwanda's Protocol to Return the Kingdom ryakomeje kubitangaza mu biganiro byiswe Akari Murori kuri radiyo Inyabutatu, Perezida Paul Kagame yahisemo kugira ibitambo abatutsi b'imbere mu gihugu, abashumuriza interahamwe yari yaracengeye azitiza umurindi, azi neza ko nyina umubyara, bashiki be n'imiryango yabo, abana be, umugore we n'umuryango we batari muri ibyo bitambo. Yari azi neza ko nta bantu be b'inkoramutima barimo kwicwa urubozo cyangwa ngo bakorerwe ibyamfura mbi, babane n'ubumuga ubuzima bwabo bwose, kuko bose babaga hanze y'u Rwanda, bamwe bari Burayi, abandi barinzwe bikomeye, naho nyina we yari yibereye mu munezero kwa Rujugiro y'abatwa igihe intambara yacaga ibintu. Perezida Paul Kagame yafashe ubutegetsi mu maraso y'inzirakarengane, arenze ku masezerano y'amahoro ya Arusha, nk'uko yigaruriye FPR mu marira n'agahinda by'abanyamuryango bayo, amaze kurimbura abari bamukuriye aribo Fred Rwigema, Peter Bayingana, Chris Bunyenyezi n'abandi benshi. Perezida Paul Kagame yaranzwe kandi no kumena amaraso y'abanyarwanda b'ingeri zose kugira ngo agumane ubutegetsi. Mu ihuriro ry'inyabutatu Rwanda's Protocol to Return the Kingdom ntituzahwema kwamagana ikinamico rya Perezida Paul Kagame wiha kujyana indabyo ku nzibutso za Jenoside, kandi ari we wayitangije, akananga ko abicwa batabarwa. Kubwiza abanyarwanda n'amahanga ukuri ko ingabo za FPR zahawe amabwiriza yo guhangana n'abasirikare ba Habyarimana no kwigarurira imisozi gusa, ndetse no kwemera ko ingabo za FPR zanyuraga ahantu hatandukanye zikumva imiborogo y'abatutsi babaga barimo kwicwa n'interahamwe, zo zikikomereza kuko nta mabwiriza zigeze zihabwa na Kagame Paul yo gutabara abatutsi. Gusaba imbabazi imiryango y'abasirikare biyemeje gutabara abatutsi bicwaga n'interahamwe, nyuma bikabaviramo ko bashyirwa ku karubanda bakaraswa kuko babaga banyuranyije n'amabwiriza yo kwigarurira imisozi hagamijwe kwifatira ubutegetsi gusa. Ihuriro ry'inyabutatu Rwanda's Protocol to Return the Kingdom riharanira igeragezwa ry'imiyoborere y'ubwami bugendera ku itegeko nshinga, rirakangurira abanyarwanda bose ko bagomba guhaguruka bakitandukanya n'umwicanyi Paul Kagame, bagaharanira ko hakorwa impinduramatwara, kuko bafite uburenganzira butavogerwa bwo guharanira ko igihugu cyabo kiyoborwa uko babishaka. Harakabaho imbaga y'inyabutatu nyarwanda, harakabaho u Rwanda, harakabaho ubwami bwubahiriza itegeko, bwubahiriza ikiremwa muntu, harakabaho ubwami bugendera ku byifuzo by'abene gihugu, harakabaho ubwami bugendera ku itegeko nshinga mu Rwanda. Twese hamwe ni mucyo duharanire amahoro arambye mu Rwanda. Imana ibaho umutima wo kwihangana muri iki gihe cy'icyunamo, kandi ihe iruhuko ridashira abishwe muri Jenoside. Iyi nyandiko yashizweho umukono na Eugene Nkubito, wari chairman w'ihuriro ry'inyabutatu RPRK, niwe wayishizeho umukono icyo gihe mu mwaka w'ibihumbi 2014. Reka hangaha dutekereze, nyuma yo gusoma iyi nyandiko, buri wese yibaze
reka nge nkubaze nti iyi nyandiko urayivugaho iki? Icyo uvuga uyitekerezaho ni iki? Ese uremeranya nayo? Niba se wemeranya nayo, hari ubuhamya ufite uhuje nabo cyangwa wakongeraho? Hari icyo wakongeraho? Ushobora kuba utemeranya nabo. Ese ntiwemeranya nabo? Niba se utemeranya nabo, muri ubu buhamya icyo ufite uvuguruza ni ikihe? Hari ibyo watangira ibimenyetso? Ushobora se kubivuguruza byose cyangwa hari bimwe wavuguruzamo? Tutegereje comment zanyu no kumva icyo mubivugaho. Turabikora dute? Turasaba ko wandika, turasaba ko uvuga ibyo wabonye, turagusaba nanone ko uvuga ukuri, turagusaba kwirinda guhimba, kuko ibyo uvuga byose ugomba kubizanira ibimenyetso. Nta nyungu n'imwe dufite yo guhimbira FPR ibyaha cyangwa se guhimbira ikitakoze. Icyo gihe twaba tubaye nkayo, kuko niyihimbira abantu ibyaha, niyo ikora ikibi ikakigereka ku bandi, niyo ibona ko ikinyoma ari cyo kigomba kwimikwa. Twe ntabwo tugomba kwimika ikinyoma. Bityo niba hari icyo uzi, ufite ubuhamya wabonye cyangwa wabwiwe, icyo wabonye uvuga uti narakibonye, icyo uhagazeho uvuga uti nagihagazeho, icyo wabwiwe uvuga uti narakibwiwe, hanyuma ubiduhe mu nyandiko cyangwa se uduhamagare tuguhe interview, tuguhe ubivuge, hanyuma ibyo tukora ibyo ari byo byose dushingire ku kuri, kubera ko niyo ntego y'abanyarwanda bafite umutima wa kimuntu, niyo ntego yabiyemeje gutabara u Rwanda. Ntabwo tuzarutabara tumeze nk'inkora bibi, nk'inkora amaraso. Twe tuzahitamo gutabara u Rwanda kubera ko dufite ibiganza bitanduye. Ikindi tuzatabarisha igihugu kuri, ntabwo tuzayitabarisha ikinyoma nk'icyo FPR yimitse. Tuzayitabarisha ubwenge no gutekereza no guha agaciro igikwiye, ntabwo tuzayitabarisha ubugoryi no guteza imbere umuntu udafite mu mutwe, umuntu uvanga, umuntu udashoboye kugaragaza ko hari ubushobozi afite. Tuzaha agaciro umuntu ufite icyo amarira abanyarwanda, atarurushaho kubaryanisha no gusingiza ingoma niyo yaba avuga ubusa. Bityo tuzagera ku Rwanda rubereye abanyarwanda, u Rwanda buri wese azibonamo, u Rwanda aho uzaba ufite ubushobozi uzazamurwa bitewe n'ubushobozi mu mikorere, mu bwenge, mu myumvire uzaba ufite, atari kuzamurwa nuko wabaye umumutsi, nuko wabaye wasingije umwami, nuko wasingije perezida kandi ubizi neza ko ibyo umusingiza atari ukuri. Murakagira kandi muhorane u Rwanda rw'abanyarwanda, u Rwanda rwa twese. Nongere mbibutse gukora share, nongere mbibutse gukora subscribe, nongere mbibutse gukora uko mubishoboye kose ubutumwa bukagera ku bandi, kuko ubu tugiye kuganira ku biganiro mu Rwanda babona ko ngo bidakwiriye. Topic ubundi bafata nkaho ari icyaha kuyiganiraho mu Rwanda, ari tabu. Nyamara kuyigira tabu nacyo ni ikimenyetso bwacyo ko baba bishinja, kuko bazi ko ari abere. Ntago babuza abantu kubivuga, ariko babuza abantu kubivuga kugira ngo batagaragaza ibimenyetso. Niyo mpamvu twiyemeje kubishyira ahagaragara, tukabishyira hanze, abanyarwanda bakazabona ko ari umuhutu, ari umututsi, ari umutwa, twese umwanzi n'umwe, twese uduhiga n'umwe, twese uwatumariye abantu n'umwe. Bityo tugomba kumurwanya, tugaharanira u Rwanda rwubaha buri munyarwanda wese. Bityo ndabasaba ko buri wese yumva cyangwa se atumira undi, kugira ngo ibiganiro bikurikira bizagirwemo uruhare na buri wese. Imana ibarinde.